Hot FM nayikoreye ngira ngo mezi hafi agera mu munani umunani rero nishywa abiri yonyine urumva nyine uburyo twarishyuzaga nimwe nawe akubwira ejo bundi we rero ahitamo kutubeshyera dushinja ibyo dutari mu muhanga cyane w'amagabo mu kwambura nkorera TV10 Musanze twamaze amezi atatu tutishyurwa ngo abantu mufite ikibazo cyo guhembwa ejo muzaze ku kazi twahajye dusanga amabaruwa twirukana ntabwo ari umwihariko wa studio turacyafite icyo kibazo mu by'ukuri mu bitangazamakuru byo mu Rwanda nongeye kubashimira abakunzi ba Kuri TV shimira mwese mudukurikiye kandi mukunda inkuru n'ibiganiro bitandukanye tubagezaho uyu munsi tujye kuganira umuntu cyo kuganira uyu munsi ni umunyamakuru wakoze ku bitangazamakuru bitandukanye ariko ubu bakorera ikigo cy'itangazamakuru RBA so ni twa Danton araza kutubwira wenda birambuye ariko impamvu yo kuganira nawe mu minsi ishize twakoze inkuru twaganiriye n'abanyamakuru bakoze kuri City Radio bakaza kwamburwa ndetse bakarega iradiyo mu nkiko bakaza kuyitsinda hari amafaranga yemejwe n'inkiko ko bagomba guhabwa nk'indishyi ndetse n'ibirane batari barigeze bahabwa ariko nyuma twumvise yuko hari undi munyamakuru wigeze gukorera uriya mukoresha akaza no kumufungisha twebwe rero twumvise amakuru ntabwo dupfa kuyemera gutyo ahubwo tubanza kubazanyira ubwite Danton byagenze gute ibyo bintu nibyo reka mbashimire cyane nasuhuze abakunzi wa Kwezi TV muri make nk'uko bivuze ati ibyo bintu nibyo nibyo ngira ngo ntago nakoreye studio ariko nje nakoreye yitwa Hot FM nayikoreye ngira ngo mezi hafi agera mu munani umunani rero nishywa abiri yonyine atandatu barahebye cyangwa uracyategereje bo nge ntabwo burankunda ibintu byo gukururana no kujya mu nkiko cyane kuko sometimes hari igihe usanga umwanya ukoresheje amafaranga ushoyemo rimwe na rimwe ugasanga bigiye no kungana nayo bakurimo nge narahebye hanyuma se gufungwa byaje kuza gute ngo gufungwa urumva hari ntekereza ko abantu batarasobanukirwa n'imiyoborere y'u Rwanda yumva ko ashobora no gukurenganya urumva nyine uburyo twarishyuzaga nimwe nawe akubwira ejo bundi we rero ahitamo kutubeshyera dushinja ibyo ariko dusubira inyuma gato kugira ngo wenda bisobanuke nyiri City Radio niwe nyiri Hot FM ntabwo nzi neza niba ari we cyangwa afite abandi bafatanyabikorwa ariko ni uwitwa Kevin Katuramu zose niwe managing director wazo so ubwo rero nyine byabayeho nkagenje muri gereza muramo namaze iminsi igera mu munani yego ariko kubera ubutabera nyine birakemuka ndatangiye mu rugo habayeho ubutabera bigaragara yuko urengana ariko se undi washinjwaga iki yatubwiye ko twafatiriye hari abavuga amamashini avuga ibikoresho bya radiyo ariko byaje kuboneka turafungurwa mboni nanjye gusa nuko kwiyita benshi ndafungurwa ariko urumva nijye warigaga icyo gihe undi muntu wari karamagani DJ Adams nawe twarakoranaga hari n'undi mwana w'umugungu wa kwisango n'undi mwana w'umukobwa nawe ntibuka neza ubuhantu hari witwa Sabine abo bose twari turi muri cadre imwe ariko nge nari mfitemo menshi cyane nari mfitemo menshi yarandimo igihe kirekire ikindi nta nubwo yampimbaga makeya ayo twari tumaze kuvugana nge nawe ubwe ikindi ariko buriya umunyabwenge cyane ntabwo ashobora sometimes aguha verbal contract wanakubitiraho rero ubukene ibura ry'akazi riri mu bantu benshi si mu busumwe ariko w'u Rwanda ukavuga utari ku bundi kubera iki contract ntayemera verbal contract nzayaguhaye nkaguhaye ubwo na contract na
nagiye kuyibona yanditse nabwo byagoranye mu muhanga cyane amagambo mu kwambura Danton ndibaza icyo gihe bagushinja yuko wafatiriye ibyo bintu bikaza kuboneka byaje kuboneka niwe wari wabi yarabikoza bishaka cyangwa wenda byari byatwaye n'abandi barangira ngo ni wowe ikiriho nka laptop yari ifitwe n'umukozi n'ubundi yari ifitwe n'umukozi nawe ari kufite ikibazo cyo kutishyurwa yayibitse ariko we ntabwo ari umunyamakuru we ravuga ko atanayibone so urumva rero icyaha cyahise kijya kuri wa wundi uhora arakara mu mafaranga ari we Danton nshaka kumenya ubwo uvuye muri gereza wasubiye ku kazi cyangwa waheruka ubwo nahise mbireka nahise mbona yuko higeze nahise mbona akazi kuri TV10 ndagenda bari bakeneye muri porta ujya kuba reportingira mu ntara y'amajyaruguru ndagenda mpita njya mu majyaruguru ndanabyibagirwa numva ko atari na ngombwa sinzi ubundi n'impamvu tunabigaruye Danton hari ibintu bavuze ariko nshobora kuba ntemeranywaho nawe cyangwa n'abandi bagenzi bawe bamwe bafashe ya mbere bakajya kumurega bakorera kuri Street Radio nka Osakimu tuvugana yaravuze ati ntabwo icyo nshaka ari amafaranga ariko nubwo butabera no kugira ngo nibyo bintu kuzabikora n'abandi bantu mu gihe kizaza kucyo tumvise ko kumva uharanira k'uburenganzira bwawe umuntu wagufungishije ko bwasubira wabusubizwa kuki utigeze ubitekereza cyangwa ni ya minsi wamaze muri gereza ukavuga uti noneho yazanyihimuraho ntabwo nazamukira suko ntabitekereje ariko buriya abantu batekereza bitandukanye hari n'abantu badakunda rwose kurukuru yo mu nkiko nk'ubu ugiye ushobora no kunshinja icyaha unambeshyera ukanambwira uti ye ahubwo kugira ngo ibintu tunabivemo ndashaka ubikore gutya nkabikora kubera ko sinkunda kurukuru yo mu nkiko twaburanye jugujugu ejo itaba byagenze gutya byaciye ntabwo ubona ngo ndi ibintu by'inkiko ubwo wenda amakuru y'abandi mwari mufukuje ikibazo icyo gihe waje kumenya ko bo byagenze gute ndishobora ko batishyuye wari uri ku isango Adams we buriya kuko yavuye kuri Hot FM asubira kuri City Radio we sinzi wenda amasezerano bagiranye abandi nabo ndishuwa pe abandi bagiye bijyana ubu uzajya uzanakurikira wumva abandi b'abapfumu babeshya ngo bavura ngo imyaku ngo imisatsi bibereyo kubera ko simbizi ni ari ubukene wenda bwa investment mu itangazamakuru ntabwo nzi ikibazo kirimo kinatuma wa mugani one ashobora kubona iyo capita agatangiza radiyo ariko kumenteninga kuyigumana igihe kirekire bikamunanira sinzi niba ari ikibazo cy'ubukene sinzi se niba ari ikibazo cy'isoko nabyo birashoboka agatangiza iyo radiyo ariko kugira ngo azabone abakiriya bamufasha kuguma kubona amafaranga yo muri operations ntabwo ndasobanukirwa neza ikibazo gihari niba atari n'imyumvire kuko hano mu Rwanda umwuga w'itangazamakuru ubona hari ukuntu abantu batarawumva neza bakiwufata bawukandagiza hasi baracyawufatira munsi y'urukweto Danton nshaka ko uduhuriza ibintu bibiri kudahemba abakozi no kutabasha kuzabona amafaranga yo kubahemba mu gihe kizaza nuvuga ngo mu kwezi kwa mbere kubera kutabahembye bigatuma performance yabo cyangwa se imikorere yabo mu mezi akurikiyeho kwa kabiri kwa gatatu kwa kane n'imikorere yabo kubera ko bakora badahembwa batari muri kondisiyo nziza ahubwo byazatuma udashobora gukomeza kubona amafaranga ditu kubera ko ntibakora neza kubera ko badakora bishimye ibingibi reka mbikugereranyirize ni nko gukaminga itarishije cyangwa ukavuga ngo uratwara imodoka idafite esansi ibyo ni ibintu bitahura ntabwo bishoboka urumva umunyamakuru uraza kumusaba ko akora iyo bwabaga one hari ibikoresho akeneye rero buri umunyamakuru ntabwo ari ku kazi si ku kazi gusa naho ugenda buriya agiye nkunda kuvuga ngo umunyamakuru agira amaso atatu amaso asanzwe ariko n'ijisho ry'umunyamakuru ntabwo rero uzafata umunyamakuru utariye ufata umunyamakuru ufite inkweto ihengamye by the way unibuke ko abantu ni public figures aha atuye aho usanga afite respect ahabwa nk'umunyamakuru kubera ko umwuga dukora umwuga n'umwuga abantu public ha agaciro
muturage hagaciro rero iyo utamufashe neza yadahembwa n'umusaro nta wagomba kubona kubera iki ntabwo azabona ubushobozi kugura wenda ako ka telefone mu gihe ari mu rugo abashe no gushaka ayo makuru mpuzamahanga kuri internet ntagaza abona uburyo bwo kubona mudasobwa machine ntaba ari no mu rugo muri cya gihe cy'icya free abashe gukora ka documentaire runaka aragakorera kugise nta machine usange no muri societe byose na ubwe ntiyubashwe kuri butike arahaca bebera kuri butike arahaca bebera niwe muntu ubarizwa himyenda myinshi urumva rero ntabwo giye navuga ngo ku ruhare rw'umunyamakuru ntabwo azakora neza nta nubwo azatanga umusaruro yakaba yitezweho ku kigo akorera urumva jyewe papa sibundi y'itangazamakuru dufite mu Rwanda twamaze kugira business nuko umuntu abenguka ibiganiro ukorera kuri radio yawe content uha abantu bawe yamara kubibenguka ni nabwo azaguha isoko icyo gihe rero niba ukoresha wa munyamakuru naniwe wirwa muri studio yaro yayura uratekereza ko umusaruro azawukura hehe ahubwo se wo mukiriya uzabenguka ibiganiro by'uwo muntu umeze utyo ninde ntitubiziranye ko hano mu Rwanda hari ibitangazamakuru shaka kuba bafite abanyamakuru batarenze batandatu ariko bari strong bari strong unaca unanyuraho kavuga uti good uyu munyamakuru ni muzima ariyubashye ameze neza one arahembwa neza ari motive uruta mu motive rero utamuhaye akoga koka motivation nta kintu azakumarira nawe ariko natakikumarira uri kumbwaruri no kumuhige nabo bwawe nta kintu uzabona nta soko uzabona ese ubundi hari ikintu ushaka kwibaza ubundi hari igihe umuntu avuga ngo ntunyishyurwa cyangwa se warambuwe ibintu bibiri bitandukanye ubundi hari baravuga ngo warahebye byaranze ubwo ndanashingira kuvuga ngo hari baravuga ngo ntarakwishyura kubera ko amafaranga atarayabona cyangwa se ntabishaka ntawe uburyo wabibonye wenda n'uburyo wabonye ikibazo cya stradi nuko amafaranga bataraboneka cyangwa nuko aba adashaka kuyatanga bo wenda ikibazo cya stradi ndumva ntakijyamo cyane uvuga icya hotel fm ari nkandi naho wakoraga ubwo impamvu twabihuje nuko wumva umuyobozi ari umwe icyo gihe nshaka kuvuga ahangaha reka tubirebere mu bushake buke kuko hari abantu muri industry batarasobanukirwa n'umwuga w'itangazamakuru uwo ari wo kuko ndavuga ngo ni hahantu umuntu uwo ari wese ashobora kuza akaba yagerageza gukora ibyo umunyamakuru yakoraga so kuvuga kumva ko ari ukuvuga ariko buriya ntabwo ariko ubundi biba binameze itangazamakuru uzi kuvuga wese ntabwo yari umunyamakuru bajya bavuga ngo umuntu uzi kuvuga ngo yamenya no kuririmba ariko buri umuntu wese uzi kuvuga ntabwo yari umunyamakuru rero kubona ari wa mwuga n'abantu rimwe na rimwe ukanamwambura akomeza akanamba kuko aravuga ati ndeka nihangane ejo jo bundi ndimo ndi marketing ndiyereka abandi ejo jo bundi nzabona abagira gute abandambagiza ugasanga umuntu agumye mu rurugo ibyo rero bituma harababuririraho bakajya muri uwo mujyo ngo ndavuga bamwe mu babose bakajya muri uwo mujyo bigatuma bakubitira mu gafuka nyine akakwambura neza bo ashobora no kutakwambura n'ubushake akakwishyura nabi ubushake no kwishyura nabwo ni ikibazo ntekereza rero ko twabirebera mu bushake kuko uyu munsi ntabwo turabona ngira ngo ni radio imwe yabashije gufunga sofa contact nabwo ntiwamenya niba ari amikoro cyangwa yarabuze isoko ubona wasanga ari impamvu za banyirayo ngira ngo za KFM nubwo tavugira abanyamakuru ariko umuziki urawumva bivuga ko yishyura imisoro ntabwo rero turabona ko isoko ryo mu Rwanda ku bitangazamakuru rya ntituravuga ko rwose ryabuze bivuze rero yuko n'amafaranga bayabona ahubwo ikibazo kiba ari ubushake ubukeye bwo kwishyura abakozi babo
Hari kintu wavuze kijya gusa nicyo Swakim yakoresheje we yakoresheje bivugana bwangu iremereye ati abanyamahanga baza gushora imari mu Rwanda ati bari abagande baje gushora imari muri Studio Radio ati ubanza baribwira ko abanyarwanda turi ibihwinini tutazi ya mateka turengera tutazi iki nawe uti hari abantu bibeshya ku butabera bwo mu Rwanda ku nzego z'ubutabera bwo mu Rwanda akagira ngo kukugereka ikintu kukubeshyera ikintu kuta muri yombi ni inshingano zabo ingirango n'umuntu wese kufungisha umuntu wariwe wese akararamo kabiri byakorohera umuntu wariwe wese ariko kumufungisha dasiga fata byo bishobora kuba bisa nk'aho bidashoboka kubera ko inzego z'ubutabera zibwiwe ikintu runaka umuntu wabwira ngo Danton yishe umuntu tekereza ko ribu itarebera ikoma kumufata byanze bikunze ariko noneho kuprovinga koko yishe umuntu kugira ngo abihanirwe ariko cyatuma amaramo igihe cyangwa se akatirwa byo bisaba bwa bushishoze nyine ari mpamvu baguta muri yombi kugira ngo bashishoze ni icyo ubona nk'ishusho wenda kukuba nk'abantu nk'uko bashobora kuza bashora imari mu Rwanda akumva ko wenda umuco wo mu Rwanda imiyoborere y'igihugu ubutabera ashobora kubimanipuletinga ariko bikarangira bidakunze ibyo bintu bivuze iki kuri wowe ubyumva ute ko osokimu ko uburyo wabikoresheje navuga ngo ni kwa kundi wenda umuntu agira ishusho abona ariko ntabwo twakwihandagaza ari nawe ntabwo twakwihandagaza ngo tuvuge ngo studio niyo yambuye abanyamakuru yonyine ubuse nkubwire zirukana abanyamakuru mu buryo butemewe nkubwire se man uziko hari n'umuntu reka ubwo mwihore ariko nukwa ngo hano twatubwira situation ni utavuga umuntu wari we hari abantu nzi bagiye akishyuza uyu munsi bahambwira toke ejo zaze ku kazi n'ibikoresho twaguhaye urumva uzaze ku kazi n'ibikoresho twaguhaye bivuga ngo niba uri kwishyuza ejo zaze utaha bakakwishyura uhita ugenda reka nkubwire situation nge yambayeho nkorera TV10 Musanze twamaze amezi atatu tutishyurwa simbizi niba abandi bari gushyurwa ariko njye namaze amezi atatu nibwo nari nkijyayo inzara irankubita kabisa irankubita nandikira imeri kastari ndoga ni shef mwanyohereje mu ntara mvuye i Kigali aho ufite n'abavandimwe nshobora gusonza nkagenda ngo ni wampaye igihumbi ubu ndimo ndakubitirwa hehe i Musanze mwamba bari mu kampemba ariko yesu adu ansubiza email ati ejo uzaze ku kazi n'ibikoresho duhite dukemura icyo kibazo cyakora disi nanakoze kuri bagenzi banjye uwo uwitwa Sitio Ndori uwitwa Fulgence Akizuwera uwitwa Theonest boss ahita twandikira imeri ngo ejo muzaze ku kazi ngo abantu mufite ikibazo cyo guhembwa ejo muzaze ku kazi twahaje dusanga amabaruwa twirukana asesa amasezerano twari dufitanye urumva rero ni ikibazo bo yari ari kumwe n'amafaranga byibuze bo ntago byari byose ntago yari ari kumwe ariko hahise hashyirwaho uburyo twishyurwa nubwo byagiye bitinda rimwe nayo ukayiruka ariko twarayahawe ibi rero bivuze yuko ntabwo ari umwihariko wa Studio turacyafite icyo kibazo mu by'ukuri mu bitangazamakuru byo mu Rwanda ntabwo ari byose yego Danton tukiri aho bakubwira ngo uzaze ku kazi uzanye n'ibikoresho bya TV10 kugira ngo wishyurwe katumva nyine kuzaza ukabisiga hanyuma ukakubwira ibyo uzishyurwa amafaranga yawe ukahita wirukanwa ntabwo wumvise ugize umutima uvuga uti waba ndetse kwishyuza basi nkaguma ku kazi cyane rwose na njye narabwiye nti rwose mwa basi mwambabariye ibyo kwishyuza nkanabyihorera basi wenda mu kazi aya magake gake ariko nkisubirira mu kazi mani kubona akazi hano hanze biragoye ni naho buriya kugira ngo umuntu nizo ntege nkeya badufatiramo amezi akaba menshi y'ibirarane yes umuntu akakuraranya wakwishyuza akakwirukana iyo gihe ugahitamo guceceka no kurekera mu kabireka ibyo rero ngira ngo tureke ngo wenda kuvuga ngo ni hariya ariko bayiro numva kuri TV10 byaranakemutse ngira ngo wabiteraga ni castari ngira ngo nkuko bivuga
byarakemutse bumva abakozi bahakoro bantu bavuga ko ari sawa ariko Danton ibyo bintu byakemuka gute kuko umugato urimo batatazana uvamo oya bizakemuka ubuso wowe ntiwabikemuye se ubu hari wakubwira ngo niwishyuwe ubu nyine tuzihangira imirimo ikindi burantekereza ko burana leta hari cyo yakora ngira ngo urabizi leta ishaka guteza wenda uruganda runaka cyangwa se igice runaka imbere hari injections bashyiramo hari inkunga bashyiramo bagakreya hari ikintu twavuze hubushize environment tuvuga tuti kaminuza zitandukanye mbere zajyaga zitangira zagera hagati bikanga ukabona ko ibibazo bituruka kuba umuntu aba yaragiye kwerekana ibikoresho muri high education council akajya kubyerekana ibisabwa afite hatarimo ubushobozi bwo kuraninga iyo kaminuza ubu bashyizeho kondisiyo y'uko ugomba kuba ufite amafaranga runaka ugomba kwerekana kugira ngo nubwo numvise n'undi harimo ikibazo cyo kwara ashobora kuyatizanya kuko nta amafaranga umuntu ashobora kuza akakwereka ariko ntabwo yamubikira ntabwo yacyo icyo kibazo so ntabwo ubona ko iyo kondisiyo ishobora kuba ngombwa no kubitangazamakuru cyane cyane nka radiyo na televiziyo bikenera resource nyinshi bibayeho byaba ari byiza byaba ari byiza kuko byanashyira byanazana security muri aka kazi naho every Tom and Jerry reka mbari ko mbivuga arabona igishora ko batigiye guhita nshinga radiyo akagenda aka applyinga bati uruje ibisabwa ruri kamwa provingira akanshena agahamagara abana b'abasore urubyiruko barangije kaminuza akabatesha umwanya akabashukisha izo internship zidashira akabashukisha internship zidashira ugasanga umwana akoze internship kuva imyaka ingahe 10 igashira hari abantu nzibona n'ubu bakiri mu internship nanone uyu munsi bagikora ama stage batangiye muri za 2015 nanone uyu munsi atarabona ngo muha ako kazi cyangwa ngo ati caho ugende bivuga ko ubwo yamaze igihe bakamugumisha hari umusaruro abatanga mu by'ukuri abatanga umusaruro birumvikana buri iyo ufashe umuntu ukamuha iryo gerageza umwaka umwe ugashira uwa kabiri ugashira ntabwo nawe adafite ubundi buryo abaho ntabwo yahaguma aho gusanga bashyizeho wenda nk'aka motivation ni transport ati ni transport ari ugasanga umwana abayeho muri ubwo buryo bwo gukora iyo transport kwishyura inzu bikagorana ni hahandi uzanasanga rimwe na rimwe uzumva n'umunyamakuru ashobora no kwijandika no muri ruswa no kudakora inkuru zuje ubunyamwuga kubera iki ese wunze abankora stage bahita bagura stage umunyamakuru ukora stage abizi haba atandukaniye n'abandi aba ari umunyamakuru w'ikigo kibura nuko abona iyo kontra yarabyize ayo mahame arayazi ikiba kibura wenda nuko guhabwa akazi naze rero agakora inkuru wowe tewo iri bukugiraho ingaruka ukabimenya nuzu ukamujomba akantu azakora iki azayinyonga kuko niho ari bukure amafaranga y'inzu yishyura niyari umwohereza niyari butume agura ako gapantaro akabona ubuzima bugakomeza rero ngira ngo ibibazo nabyo bubukene navuga ngo ni n'ubutindi kuko sintekereza ko ari ubukene ni ubutindi wo mu mitima y'abantu cyane cyane harimo abafite ibyo bitangazamakuru kuko ari ubukene bwo hari uburyo bikorwa ubukene buriya ni indwara ushobora kurwanya igakira ariko buri ubutindi bwo ku mutima ntekereza ko benshi nijye n'iyo kadire njya mbabonamo urabona hehe itangazamakuru ry'u Rwanda mu myaka nk'itanu iri imbere itangazamakuru ry'u Rwanda imyaka itanu iri imbere by the way reka burya tujye tunavuga ariko hari umumeya umwe twajyaga duha interiviyu kamubaza ati nyakubahwa meya ko ibi ni bitagenda neza agatangira avuga ati reka tumaze turashimire ko twageze kuri bagahita atangira ibivugo byose ibyo yageze reka nanjye mvuge nti ibyo byose nubwo hakirimo ibyo bibazo ariko itangazamakuru mu Rwanda yatera imbere umunsi ku wundi iyo riba ridatera imbere nta nubwo umunsi wa kabiri turivugaho kuko ubu turimo kurigereranya n'ibindi bitangazamakuru cyangwa se n'ibindi bihugu
iyo rero dutera imbere uyu munsi ntago twakore turi garukaho riri gutera imbere cyane ntekereza yuko bo ahari hafite ibazo henshi leta yagiye bikemura leta yagiye bikemura ntekereza ko ura ari inige kizagera akajya no muryo ibintu bikemuka bikavugutirwa umuti kandi ntekereza ko bizatugeza heza abayobozi bibigo n'inzego zitazihuriye n'itangazamakuru mu Rwanda adusoza ikiganiro agira ubutumwa bahafite Rwanda Media Commission dufite Media High Council dufite ARG kagira na RGB nk'urwego rw'igihugu navuga ngo rureberere itangazamakuru ubutumwa ibi bintu barabizi sibyo ibi bintu barabizi ni ibibazo nkeka ko nabo ubwabo bazi kandi bahura nabyo umunsi ku wundi nibaza ko mu bitekerezwaho cyane nabo bihari ntabwo ntekereza ko nka RMC inezezwa no kubona umunyamakuru ubabaye utishimye ariko nanone wera n'ikindi kintu bagomba kurebaho sinzi nibuza abanyamakuru bitwa inyeshyamba freelancers urabaza iki nacyo nta bintu bituma umwuga utaba stable iki nacyo kizahagurukirwe kuko niba muri iyi minsi kubera twatunama two mahoteli tutaba ceceka umugabo w'abantu bameze nabi ceceka abantu bameze nabi ibi nabyo bazabirebeho kuko niba ari umwuga rekube stable ariko warumva umuntu wambaye itaburiya akajya kuvura atabifitiye ubushobozi wenda atarabyize cyangwa se ngo nabihugurirwe ntabwo bibaho umuganga birazwi procedure acamo wari wabona umwavoka se umuntu wambaye iriya kanzu y'abavoka akajya kuburanira umuntu ibyo bintu nta bumenyi nta n'ubushobozi abifiteho kirazira wari wabona umushoferi se ujya mu muhanda nta perimi kirazira ariko mu itangazamakuru niho hantu honyine buri muntu wese ubabaye wabuze sinzi uko ngiye kwivuga ashobora guhungira hari ibintu bajyaga bavuga kera batera mu rwenya wabuze ikintu ukora ngo wonane rero gushinga gacaca agasengera ubwo bazabikore ubwo birakomeye none buzarahombe sibizi nabonye batuma na mbere ya covid uziko wari yaraje nyine zikara gacace kakandi ko kwiyaranje baraje bahita bashyiraho condition ugomba kuba ufite ubusitani bungana gutya parking ingana gutya na mbere ya covid kuri konsesi zanze zo kugira ngo insengero zibe smart rero urabizi nyinshi zarafunzwe biranga kabisa kuri benshi so ubu rero gacace ntihekeza ko ari ikintu utapfa gushinga ngo ushakiremo ushaka gushakiramo amaramuko ariko wari usanzwe uyafite kuko ntabwo wajya kubona urusengero rufite parikingi rurimo amakaro rufite kondisiyo nyine zisabwa udafite ukundi kuntu wari ubayeho ariko ujya ubona ko bitewe n'ibibazo itangazamakuru ryacu rifite abanyamakuru beza twari dufite bagenda basuwicinga bakigira online bakajya kwisingira mu YouTube channel bitwaye iki ntacyo bitwaye ariko buriya abantu bari guhomba reka nkwereka none se YouTube channels ejo hari mu Faransa akazi twavugana gukorera ibinyamakuru mpuzamahanga so hari inkuru yakoraga ijyanye n'ibintu nk'ibyo ngibyo uburyo itangazamakuru ryateye imbere so gushiftinga kuko buriya ndibuka dutangira itangazamakuru ryandika ku website hari umuntu ajya guha isoko ahabwira ngo ngo uzajya usora ngo ukizane ngo nkibone ahubwo ati biri kuri interineti ibyo ngo byo mu miyaga ariko barahindukiye arakubwira ngo urampa linki cyangwa n'ibyo byo gupurintinga bitambwiye ko umuha linki ngo abibone n'abantu baribura bimubwira ko babibonye kandi bataje kuvugura cya kinyamakuru nk'uko mbere yabitekerezaga so ibyo uri kuvuga nabyo ngira ngo ni ubundi buryo bw'itanga ni cyano y'itanga icyo ushaka kubwira reka tubanze turebe internet penetration y'u Rwanda ibyo byose wowe uri kuvugira kuri radio wenda ifite frequence eshatu ubutumwa utanze buraza kugera ku bantu benshi no kuri wa muturage wazanyabitekeri ufite akaradiyo wamugani gahora ku musego ariko uyu munsi ni wowe iki kiganiro tudukoze kizarebwa n'abantu bonye bafasha kuba nibura batunze smartphone cyangwa barebere kuri mashine reka tuze turebe ese ni bangahe bafite izo smartphone
Covid yarabiyizanye rwose arare ibintu leta yari irimo uburyo buri family yagombaga kugira smartphone Rwanda yego ntago yakutse family sinzi ko byahita byoroha ako kanya n'urugendo ubwo icyo nashaka kuvuga ibitangazamakuru byakabaye bifasha abantu biri kubura intwaro zikomeye abanyamakuru bakomeye bigira online ubuse nta buse urabaze bari guswitchinga bari kwigendera bari kwigira online kubera ko niho hantu honyine hasigaye iki hasigaye akana Danton rero twaganiriye ibintu byinshi bitandukanye twaganiriye ku mwuga w'itangazamakuru ndetse n'ibibazo birimo ngira ngo nababyumva ko ruvuze ati byinshi barabizi buriya barimo kubivugutira umuti reka tutegereze ibiri imbere so navuga rero ngo nakushimira ku mwanya waduhaye kandi nko kumeza kukwifuriza gutera imbere muri uyu mwuga no mwuga munagira amaranka menshi atandukanye ntago Danton kuri kwa kundu utangira bwa mbere ukajya kuvuga makuru kavuga ngo nshakuza kwiyumva umva sinzi niba barabwiye bakakuri kodinga kugira ngo uze kwiyumva ntago ari we Danton w'uyu munsi so ariko na none na Danton w'uyu munsi sinifuza ko yazaba Danton mu gihe kizaza kwikuba yarabaye Danton wundi uteye imbere byisumbuyeho so ndagushimira kandi nkwifurije gukomeza kugera kure hashoboka murakoze cyane